ibitanda birashaje kandi na matora zirashaje bagakwiye kuzana matora nshasha n'ibitanda bishashe. N'abaturage bivuriza kuri iki kigo nderabuzima cya Gasiza cyo mu murenge wa Cyuve w'akarere ka Musanze bavuga ko ngaruka bahura nazo ziterwa no kuba ibitanda na matera byo kuri iki kigo nderabuzima byarashaje cyane ku buryo ngo abaharwarira barushaho kuremba bitewe no kuryama nabi. Nyine ibitanda byahangaha ntabwo bimeze neza kuko umuntu araryama imbava akumva ziri ku murya kubwo akumva kuryamira hasi kubera ko babishaje. Ibi bitanda birashaje. Urukubona na matora zirashaje. Nuko kuryama matako gahaguruka ashingutse imbavu mbese ubwo umuntu akavunagurika. Ubwo rero ukumva ku murwayi we nikuraho noneho. Umurwayi na wagere giharambirwa akavuga ati gitana nacyo kiramvuna gujerekana isohokere. Nari naje hano kubitara kubyara. Ubwindiri kunjya arukuntu cyo narya nengiye kuryamo cyari nta cyari kimeze neza kibakiraguye ni kubita hasi. Abarara hasi kubera kuryama kuri bya bitanda za matora ibitanda bikaba babaza gahitamo kwiryamira hasi kwisima kumva ari hatarababara. Ni ikibazo natwe twagize. Ko tubazaga abaganga bakatubwira ngo nabo bazatubariza sabo hejuru nimba rimwe bazabaza turabizi. Warara kwa kagasi ugakira. Nubundi ubwabo iyo byongeye ubundi burwaye. Abaganga rero babona nubundi wakomeje kurwara bakakohereza mu ruhengeri bati twakunaniwe. Dimwe ndani mwarizo mvunye urugukura ngaho. Kubera ingorane bahura nazo iyo baje kurwarira kuri iki kigo nderabuzima cya Gasiza ziterwa no kuba ibitanda na matera byarashaje cyane, aba baturage barasaba ko byasimbuzwa kugira ngo bajye barwarira ahantu heza. Twasa ubizi baduzana ibitanda bizima na matera, ibitanda bya no birashaje na matera zarashaje. Bagura ibindi bitanda bagaduhana za matera noneho umurwayi aryama kumva nta kibazo nubwo bari kubabara ariko kumva nyine bitameze nkuko ngo bimwongerera uburibwe. Cyo twabasaba no kuduha ibitanda bizima na za matora nzima kugira natwe tuba turwaye tuje turaryama hazima. Izadufasha Donata ni umuyobozi w'iki kigo nderabuzima cya Gasiza. Nawe yemeza ko ibitanda na matera byo kuri iki kigo nderabuzima byashaje koko, gusa ngo iki kibazo bagitanzemo raporo ku nzego zibakuriye ku buryo barimo gushaka uko cyakemuka. Nk'uko mubivuze, nk'uko n'abaturage babivuze, dufite ikibazo cy'ibitanda bishaje na matera zishaje. Icyo kibazo turakizi kandi twanakiganiriyeho, ndetse dufite n'akanama gashinzwe ubuzima kareberera ikigo nderabuzima. Icyo kibazo nabo barakizi, twakizeho n'umwanzuro duherutse gufata. Twafashe umwanzuro kubera ko ikigo nderabuzima kidafite ubushobozi buhagije bwo kwigurira matera zose, ndetse n'ibitanda bikaba bihenda, byabaye ngombwa ko muri ako kanama kareberera ikigo nderabuzima dufata umwanzuro w'uko dushobora no kuba twatemesha iri shyamba rikikije ikigo nderabuzima, tukaba tuguze nibura matera nkeya. Nakoze n'ubuvugizi mu bakozi bo ku karere, nabo baradusuye, nabo icyo kibazo barakizi. Twababwiye kudukorera ubuvugizi, babaye bansabye kugaragaza ibikoresho dukeneye byihutirwa. Icyo nacyo nakigize icya mbere. Matera n'ibitanda. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buvuga kuri iki kibazo cy'ikigo nderabuzima cya Gasiza kitagira ibitanda na matera kubera ko byashaje, maze umuyobozi wungirije w'aka karere ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Kamanzi Axel avuga ko bakoze ubugenzuzi mu mavuriro yose n'ibigo nderabuzima bari ibibazo bihari, bityo ngo n'iki kigo nderabuzima cya Gasiza bakaba barasanze matera n'ibitanda byarashaje, cyakora ngo bakaba bagiye kureba uko bakemura iki kibazo mu buryo bwihuse. Twakoze ubugenzuzi mu bigo byacu byose by'ubuzima, ibigo nderabuzima ndetse n'ama vuriro yigenga kugira ngo turebe mu by'ukuri ibibazo bibangamiye ubuzima bw'abaturage b'akarere ka Musanze. Tumaze gukora rero ubwo bugenzuzi, byavuye mu bugenzuzi abahuriye mu itsinda riyobora ubuzima mu karere, twagiye tushyiraho uburyo bwo kubikemura buri wese ibyo azakurikirana n'igihe ntarengwa ibintu bigomba kuba byakemutsemo. N'ikibazo rero cyo kumugasiza kiri muri ibyo, kandi umurongo gifite kiraza gukemuka vuba. Abaturage bivuriza kuri iki kigo nderabuzima cya Gasiza baravuga ko hashize imyaka isaga ibiri bahanganye n'iki kibazo cyo kuba ibitanda na matera byo muri iki kigo nderabuzima byarashaje cyane. Aha akaba ariho bahera basaba inzego zibishinzwe kwihutira gukemura iki kibazo kuko ngo ari kimwe mu bibangamira ubuzima n'imibereho yabo.
Gaston Nirembere, BTN TV. Mukamana Vitu mturuka mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo avuga ko yari yaje Kigali aje gushakisha umuhungu we aho ngo yaramaze imyaka igera kuri ibiri yaramubuze akaza kumenya ko yajyanywe muri gereza ya Mageragere akamubwira ko ariyo nta n'icyaha yakoze akavuga ko kugeza kuri ubu ngo batari yaburana akaba ari wahera asaba ubuyobozi kuba bwamufasha akamenyekana icyafungishije umuhungu we twageze umwana ndamubona baramumpagerezera mu nkisaha navuze ndamubaza ese kuraho wambaye ibyo wakoze cyaha cye gitumye uri hano nk'umugore wawe umwe avuga ngo amubwira ngo ararwanye baraguhamagariza warwanye nande ati ntawe ati ma ati nta muntu twegeze turwana atusibye kurwana nano twatunganye ndangije ndamubaza nti none se byibura waraburanye urakatiye ati ma ati ntabwo nigeze mburana ati nawe naburanye nawe ati nta dosiye mfite ari Mageragere gute imyaka ibiri n'amezi atatu afite uwamufungishije utamukurikira ngo baburane nicyo kibazo nibaza kikanyobera ndasaba ubuyobozi kundenganurira umwana akawishyirwa imbere y'ubutabera uwo yakoreye icyaha akaboneka icyaha cyamuboneka akagihanirwa sinkizi rwose akomeza avuga ko icyo akeka cyabaye intandaro ya byose ari umugore we witwa Francine Uwimana kuko ngo na mbere batari babanye neza narabimubwiye ntazakwicisha waretse uriya mugore arambwira umugore ari ubiri inyuma arambwira ngo mango reka nkubwire ngo ngiye nashatse nabi ndabizi ngo ariko sinzata abana banjye ngo nzata abana banjye ngo nasinzire yabanaga te n'umugore babanaga bahora bashyamiranye bakirana muri polisi ba ndetse mwo hagati ngo ya bamutwaranya amakuru ariko numva mba nzi ko ari uwo mugore yamufungishije mu basirikare icyumweru aragifungurwa amaze kugifungurwa ndabyuka ndamuhamagara na telefone ndamubwira ati reka nkubwire mbabarira ndaguhamagara ngo nkuvugishe ukavuga ngo wataye umutwe nitoragura uwo mutwe wawe nkubwire ngiye ndakubwiye ngo mbabarira ubisuba mugore umurekera abana be mu gihe atemera ko mubarerana Uwimana Francine avugana na BTN TV mu buryo bw'amajwi yatangaje ko iyabaye intandaro yo kuba umugabo we yatabwa muri yombi agafungwa ahanini byaturutse ku nzoga ngo kuko n'ubundi zisanzwe zimubasha gusa ngo bijya kuba agaterera nzamba ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatanu 2020 yaje amusangana mu nzu n'abandi bantu bagera kuri batandatu bari barimo banywa inzoga acana gaza ashaka kuyibatwikiramo hari ukuntu cyaha kiba gihari ariko utazi inyito yacyo byagenze bite nyirizina yaragiye gutwika inzu harimo n'abantu bivuze ko yaragiye gutwika wowe harimo nge n'abana n'abandi bantu nta muntu bari bageranye ikibazo n'umwe n'uko we anywa inzoga yanywa inzoga zitazimukoresha nta muntu n'umwe bari bafitanye ikibazo aho ngaho nta muntu n'umwe bari bafitanye ikibazo gusa we yabaga yanywa inzoga yari wa muntu urwana mu rugo tu yaba kuko arigena yagancuruza baba ari abakiriya abatari abakiriya aba ari no mu gasozi uwakubitanye na ubwo niba anywa inzoga ibiri mu mutwe we ni ibyo niba akubitanye nawe agakubita cyangwa n'abana agakubitanye ne guswe tukabimenyera nta kibazo ibi kandi byemezwa n'abaturanyi bahuruye mu ba mbere bakavuga ko baje bagasanga uyu mugabo yamaze gutondeka inkwi ndetse akanatereka gaze hafi yazo bakavuga ko ari Imana yakinze akaboko ubwo rero nkimara guhamagara abo ngabo twarateranye duhamagara ubuyobozi arirukanka amaje kwiruka hashize umwanya hari umuntu wamubonye ahantu yari yihishe aramubwira ati ngwino byarangiye nibwo yahitaga afatwa muri make nta mahoro yabaga mu rugo aya makuru yose y'uburyo uyu mugabo yatwezaga umutekano muke mu mudugudu biturutse ku nzoga yemejwe n'umuyobozi w'umudugudu w'umurava mu kagari ka Kigara mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge aho yabwiye BTN TV ko uyu mugabo yarasanzwe anywa inzoga zikamukoresha amakosa harimo no guhohotera uyu mugore we ngo ndetse yari yaragerageje kubunga ariko byarananiranye umugabo wakoreshwa n'inzoga cyane
ararwana cyane, nakunze kubijyamo kenshi muhendahenda, yaragiye gutwika inzu. Kugeza kuri ubu uyu mugore yabwiye BTN TV ko umugabo we yaburanye ku itariki enye z'uku kwezi kwa cumi, akaba ategereje gusomerwa icyemezo cy'urukiko kizasomwa ku itariki 28 z'uku kwezi kwa cumi. Etienne Mugambira, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega, akaba yagize ubutumwa agenera abaturage by'umwihariko burimo kuba bakwirinda amakimbirane ndetse n'abafitanye ikibazo bakazajya bakimenyesha ubuyobozi bikiri mu maguru mashya. Ibarushimuwe biho iki Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.